ifite abakristo benshi basigaye barebera Yesu mu bintu atanga. Ni ikosa rikomeye kudatekereza ubugingo bwazanywe buguzwe n'amaraso ya Yesu, ugasigara urebera abo Yesu mu nzu, mu kintu, mu kazi, ukemera ukanakora n'ibyaha ngo ubone akazi. Satani agukoresha ibyaha abanza kukwibagiza uriwe, akwereka kuri umuntu usanzwe. Zaburi nshya. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu, turambure Bibiliya zacu dusome ijambo ry'Imana. Ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana, Yohana dusome bice 10. Ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana ibice 10, dusome umurongo wa mbere tugeze kuri 5. Yohana 10:1 tugeze kuri 5, dusome mu izina rya Yesu. Bibiliya iravuze ngo, nukuri nukuri ndababwira yuko uwinjira mu rugo rw'intama atanyuze mu irembo, ahubwo akuririra ahandi, ngo aba ari umujura n'umunyazi. Ariko unyura mu irembo niwe mwungeri w'intama, umurinzi w'irembo aramwugururira, kandi intama zumva ijwi rye, ahamagara intama ze mu mazina yazo akazahura. Iyo amaze kwahura ize zose azijya imbere, intama zikamukurikira kuko zizi ijwi rye, undi ntizamukurikira ahubwo zamuhunga kuko zitazi amajwi y'abandi. Imana nibahe umugisha mu izina rya Yesu. Naho dusomaho nyine, uretse wenda bandika abandi musoma muri Bibiliya ntacyo twabumbura, maze tukarebana. Murakoze cyane. Nitwa Maombe cyangwa Amasengesho Theogene, ndi umukristu. Abenshi duherukana nkibarizwa i Nyarugenge, nsigaye mbarizwa mu Biryogo, itorero rya Biryogo muri paruwasi ya Muhima. Ndi mwene so muri Kristo Yesu. Nejejwe n'Imana rero impaye kuboneka hano uyu munsi ngo dusangire ijambo ryayo, tuganire ku buryo dukomeza kujya mu ijuru, cyane ko dukomeje ntiturahagarara nkuko baturirimbiye, kandi ntibihagarara, kujya mu ijuru birakomeza kugeza ubwo tuzagerayo. Impamvu duterana ni ukugira ngo dukomeze duterane umwete wo kujya mu ijuru. Imana rero ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Imana rero ishyize ku mutima wanjye amagambo senga numvise Imana ishyize ku mutima wanjye ishaka ko tuganira, nayadusomye ariko turi buze guhuza mu ntego imwe ivuga amahame mbonezamubano w'abizera. Amahame mbonezamubano w'abizera, amahame ashinzwe kuboneza cyangwa gushyira imbere kubonera k'umubano w'abizera, kubera ko abizera bagomba kuba bafite umubano n'uwo bizera. Nicyo nshaka ko tuza kuganiraho muri aya materaniro, amahame, kuko ibintu byinshi byubatswe bigenda bigira amahame abigenga, n'ubwami bw'Imana bugira amahame abugenga. Rero abizera hagati yabo n'uwo bizera nabo harimo, ntabwo ari ibintu biraho gusa, ahubwo hari amahame agomba kwitonderwa, hari amahame agomba kwitabwaho kugira ngo aboneze umubano wabo awushyire imbere. Hano murumva dusomye aya makuru y'umwungeri n'intama, niba mwumvise neza mwumvise ko aya ni amagambo Yesu yivugiye, ariko arimo yerekana uburyo umubano we n'intama cyangwa umubano w'umwungeri nyakuri aje abanza kuba ko abantu baje mbere batabaye abungeri nyakuri. Avuga abanditsi, abafarisayo, abantu bamubanjirije mbere, avuga n'abandi bantu bagiye burira, ariko avuga abantu yazanye mu rugo cyangwa abantu baje mu rugo cyangwa se izi ntama ziri mu rugo zinjiye byujuje amategeko y'aho banyura, zinyuze ku irembo, zivuganye n'umurinzi w'irembo, umurinzi azi yanditse mu gitabo, umurinzi yugururiye, intama zikaza ziri ku rutonde zizwi ko zirimo, intama zirimo zizwi ko zirimo, ariko ngo hari n'izindi zaseseye nazo
zinyura ngo mu madirishya n'ahandi hantu zikubitamo ariko Yesu aravuze ngo izi zirimo hari ibintu bikomeye nka bitatavuze aravuze ngo icya mbere izo ntama zirimo ngo ziziranye n'umwungeri ku buryo aravuze ngo zitojwe ku buryo zizi kumva ijwi ry'umwungeri kandi ngo umwungeri nawe hari ibintu azigomba Bibiliya iravuze ngo ajya zahura niko Dawidi yaririmbye muri 23 muri Zaburi yaravuze ngo uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena anjyana iruhande rw'amazi adasuma ageze epfa ko asubiza n'intege mu bugingo bwanjye kandi no kuyobora ava ko ajya muyobora amuyobozi ishimbo ye n'inkoni bikayimuramira rero izi ntama murumva zifitanye umubano n'umwungeri cyangwa abizera bafitanye uburyo abana na Yesu Yesu afite uburyo abamenye kubera ko Yesu abantu bose yabyaye abitaho ntabwo abareresha arabirerera nkuko atakora ikosa ajya akorera umuntu atabyaye ariko intama abanje urumva amahame mboneza mu bantu kugira ngo akurebe n'ukuba wujuje amategeko agenga umubano yemewe n'amategeko atari forode wakoreye imbere y'umuyobozi ubyemerewe abantu babagabo murabyumva n'abagore basezeranye ukimara kuzuza amahame mboneza mu bantu amategeko ugasezerana imbere y'amategeko hari amahame n'amategeko kugenga uteshwaho na rimwe rikaguhana ibi rero ndi kuvuga imana impaye muri riteraniro ndashaka kuvugana n'abizera bakoze bujuje amasezerano muri imbyi yavuze ngo yakomejwe n'amaraso ntabwo ari yose amasezerano yakomejwe n'amaraso amaraso yagombye kumeneka kugira ngo abe ikimenyetso cyakomeze kugira ngo abe amasezerano dakuka nayo kugira ngo babane na Yesu Imana ishime mu izina rya Yesu ihame rero nshaka kuvugaho muri teraniro ni ihame ry'ubuzima bw'umubano ihame rya mbere nshaka kuvugaho ni ihame ry'ubuzima bw'umubano bivuze ngo umubano w'abizera ugomba kuba ufite ubuzima ugomba kuba ari muzima umubano w'abizera na Yesu ugomba kuba ari muzima ufite ubuzima iyo ikintu gifite ubuzima burumvwa urabusensinga iyo ikintu kizima sense ziba zikora bitandukanye n'ikintu cyapfuye buriya amasansa aba yapfuye niyo ugikozeho nicyumva ko wagikozeho ko n'ikinahumurirwa niyo kiri ahantu hafi y'umunuko ntikimenya ko kiri ku munuko buriya tugira abantu bapfuye ku buryo niyo yaba ari mu byaha umubwira ngo bite ahubwo ugasanga niwe ufite ibibazo kubera ko we uburyo ameze amasansa amwumvisha ko ari mu munuko ntayumva kubera ko yamaze gupfa ariko iyo umuntu ari muzima ntibinasaba kumubwiriza muri we ubuzima bumurimo ufite amasansa amuyobora ufite amasansa amubwira muri we mu buzima harimo ibintu byubakanywe nawe Imana ihabwa icyubahiro bikoranywe nawe bimuyobora ni mpamvu Yesu yavuze ngo ufite uwo mwana niwe ufite n'ubugingo buzima ubugingo ni ubuzima ni life ufite Yesu ubwe ni ubuzima avuga muri 14:6 muri Yohana yaravuze ngo ni njye nzira ukuri n'ubuzima cyangwa n'ubugingo murumva ko umufite kugira Yesu ndashaka ko bene data muranyihanganira ariko tubitandukanye no kuba uri umuririmbyi uri umumenyi n'isinga abantu bemera bitandukanye no kuba uri umuntu wabatirijwe muri ridini bakakudubika bakakujarika mu mazi ugatoha ukaza ukajya mu gitabo cy'abakristo ubuzima bwa Yesu kwakira Yesu bitandukanye no kwakira idini kwakira Yesu bitandukanye no kuza hano nk'abafite nderoka nzi kuvuga hari abantu bazi kuvuga bazi gutondekanya amagambo ariko bahushije Yesu dufite abantu bazi kuririmba baririmba iyo batajya baririmba bavayo ye mwabasubira iyo muva barekuye umusaraba ariko kubera ko bafite impano karemano y'ijwi araririmba ukagira ngo arajyayo nyamara na shef wa mbere w'abaririmbyi ku isi no mu ijuru nawe ntaba mu ijuru kandi nta n'uzamurusha
murumva ko atari turufu yerekana ko ubanye na Yesu ku buryo ugira icyemezo cyo kujya mu ijuru ntabwo ari cyo ubuzima bwo uyu mubano uravuka ntabwo ari ikintu kisangaho abanyetorero kubera igihe tumaze tubatijwe tubaye mu itorero tubaye mu idini Imana tugire neza hariya tugira ngo twavukiye hano ntabwo twavukiye hano arahana Imana yadukuye idukuje amoka akomeye ntabwo twahoze hano ntabwo twahoze hano kandi iyo wibagiwe aho uva ntumenya naho ujya iyo ugeze mu nzira ugahora n'ibintu byinshi ukamera nk'usinze bimwe Yesu yabuzaga abantu ngo ntibasinde amaganya y'isi hari igihe ugera isi kagusindisha ukayoberwa iyo uva n'iyo ujya ariko ntibivuze ko abagenda batagenda ubu n'ubu tuvuganira iteraniro turarisoza hari abagiye Imana ishimwe mu izina rya Yesu ako nabavuyeyo badacunze neza aba bavuyeyo ariko Imana dufasha twese tujye mu ijuru rero ubuzima bw'umubano buravuka buravuka ntabwo bupfa kwizana buravuka ufite uko buvuka ufite uko buvuka ufite uko buza mu muntu ufite uko bwiyumvamo iyo tuvuze ko ari ubuzima nuko bushobora kuvuka nuko bushobora gukura ariko bushobora no gupfa bushobora no gupfa umuntu akamara imyaka 5-7 yarabufite ariko yakora simple geste imwe ikosa rimwe ritoya bugahita bupfa bukarangira Imana iradufasha ubuzima bw'umuntu muzima bugomba kuba ari buzima ubuzima bw'abizera bugomba kuba bwizerwa n'uwo bizera muranyumvise n'ubuzima bwizerwa n'uwo wizera Bibiliya yivuze iki Bibiliya iravuze ngo izo ntama zanjye ngo iyo maze kuzahura nzijya imbere ngo zikankurikira ntabwo asijya inyuma impamvu zimukurikira ni iki umwunge n'intama bafitanyemo connection bafitanyemo impamvu ituma zimukurikira noneho ngo niyo haza andi majwi yose azikanga Bibiliya yavuze ngo nta yandi majwi zizi icyo zizi n'ijwi ry'umwungere buriya uburyo umubano uvuka umubano wose umubano uvutswa n'urukundo ikintu kibyara umubano ugakomera n'urukundo nabantu mwubaka ingo murabizi ikintu gikomeye mu rugo n'urukundo Bibiliya ivuga urukundo ahantu ruri rutwikira ibintu byose kugira ngo umubano witwe umubano kuriho rero nuko ubyarwa n'urukundo muzabona abantu benshi muri no minsi bari kubaka ingo akenshi twubaka ingo ariko tubakiye ku mubano zitari mu mubano ugasanga icyo tubanye nacyo ntabwo tubanye nacyo ku mpamvu z'urukundo zabona hari abantu benshi bajya kuba ku rugo ariko ugasanga icyabanye ntabanye n'umugabo abanye na kontake yamubonanye abanye n'inzu yamubonanye abanye buriya impamvu ikubanishije n'umuntu niyizadetermina cyangwa niyizerekana uburyo uzabana nawe n'igihe muzamarana muranyumvise impamvu ikubanishije n'umuntu niyo yerekana uburyo ubana nawe n'igihe mumarana Yesu we abizi neza murabizi atangira umurimo we yabanye n'abantu benshi bamushuka ku impamvu babanye nawe ari uko bamwemera ariko kumba impamvu bamwemera babanye nawe ku mpamvu y'imigati n'imitsima umunsi bamaranye iminsi 3 Yesu ntiyayikoraho bose bahise bigendera agezeho abwira Petero abango Petero namwe murashaka kugenda nk'abari Petero yari yaratawe ikindi kintu kiri hirya ya Yesu kiri hirya y'imigati kiri hirya y'imitsima arangije abwira Yesu arabaye ngo Yesu ubona nakuvo nkajya he tuveho tugende koko kuko nta wundi muntu twabonanye amagambo atanga ubuzima kuko nta wundi muntu twabonanye amagambo atanga ubugingo Yesu nubwo tubanye nawe abitse ku rurimi ibintu bitanga ubuzima ururimi rwe rubitse ubuzima ururimi rwe kuvugana natwe byonyine bitanga ubuzima arango twajya he kwabandi twabonye nta buzima bagira ariko iyo uvuganye natwe byonyine twumva ubuzima ariko nta handi twajya rero impamvu ikubanishe n'umuntu uyimenya iyo icyo kintu kikubanishe nawe kitakiriho bamuza abana abantu benshi iyo bagiye kuba ku rugo amafaranga atumye ajya kubana nawe yashira ariko ntiyabanye n'umugabo yabanye n'amafaranga iyo ashize nawe ntaba hari nyine ahita yigendera kuko ntiyabanye n'umuntu amukunze yakunze icyo afite nikigenda rero ntuzagire ngo umugore waho aragiye no umugore w'amafaranga aragiye ko n'amafaranga yagiye ntiwigeze ugira umugore wagize umugabo
icyo yashaga ni kimwe none kiragiye mureke nawe agende ari abisirayeli murabizi ukuntu bagiye bitotombana na za manu ni ikosa rikomeye murebe umuhungu witwa Esawu yubatse umubano we awubaka ku bintu byitwa ibitukura Esawu yubakanye umubano we n'ibitukura ku rwego we anibagirwa atekereza ko ibitukura byo bimubeshejeho atayibonye atabaho ubuzima utakomeza Bibiliya ivuga iki ivuga umunsi umwe murumuna we yagiye yaratetse ateka n'ibishyimbo ariko abiba biteka mu buryo bwiza na nyina wamutekeraga ariko babiteka mu buryo bwiza kuko Esawu icyo yari yarahawe kimwe rukumbi cy'ubutware ntiyamenye ko aricyo gikomeye kuruta ibindi bintu afite ubutware ntiyamenye ko buruta ibishyimbo ntiyamenye ko ubutware buruta ibitukura agira ngo ibitukura nibyo biruta ubutware bura Imana yabanje kuduha ubutware icyakora bamwemeye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana nicyo gikomeye Imana yabanje kutugira cyo kugira ngo kiduheshe ubushobozi butegeka ibindi bintu byose dutunze Esawu aza kwibeshya inzara iramutera inzara ntaho ntahitaba ariko Imana yari izi ko mbere y'uko inzara iza ibanza kumuha ikiruta inzara cyazamukiza n'inzara arangije atamenya agaciro kacyo ubwacyo kime inzara irakimira iyo umuntu atamenya agaciro k'icyo afite ngo gitegeke ibyakamutegetse birangira bitwaye icyo yari afite ni mpamvu Dawidi yavuze muri Zaburi yaravuze ngo icyo mfite rukumbi ukirinde ubutware bw'imbwa murakoze icyo dufite rukumbi ukirinde ubukana n'ubutware bw'imbwa bugihiga ko nicyo gifite agaciro Esawu murumuna waraza yivira yizanira udushyimbo asanga nawe inzara yamuteye ari kwibaza ati se kuba ndi umuntu mukuru ndi umukuru w'umuryango n'iyi nzara bimari iki guhuza inzara n'icyo ari cyo biragorana buriya reka nkubwire icyo uri cyo kiruta icyo ukora kirarangira ariko icyo uri cyo ntikirangira uri we ntarangira hari umupasiteri umwe witwa Pastor Rick ni umunyamerika ageze kutwigisha rimwe Imana ngo iramubwira ngo ngiye kubwira ijambo rizaguhindura ubuzima ijambo rimwe rizaguhindura ubuzima Imana iramubwira ngenekereje iraba ngo ntabwo icyo uri cyo ari cyo kigena uri we ahubwo uri we ni we ugena icyo uri cyo muranyumvise bivuze ngo igikomeye ni identite yawe n'uri we niyo banashaka bashaka wowe ntibashaka icyo uri cyo bashaka wowe niyo mpamvu kuba abana b'Imana ni ubutware kandi ikiye satani arakizi cyane ku buryo iyo aguhiga ngo akubite abanza kwa kuri we iyo wambuye iyo wataye ubutware bw'uri we satani yakoresha icyo ashaka cyose nanyumvise murebe mu bice bine bya Matayo satani yegera Yesu amaze gusenga 40 jours ari mu mwuka uziko agiye amugerageza amubwira ngo se ngo mwumva hano ahereye ngo niba uri umwana w'Imana wahinduye murabona satani ukuntu icyo ashaka ni ikintu kugira ngo atume Yesu aduta cyangwa ashidikanya ko ari we iyo umuntu yashidikanyije ko ari we atakaza n'ubutware bumuhesha kuba uwo ari we ikindi kintu cyose yagikora kugira ngo satani agukoreshe ibyaha abanza aho kwibagiza uri we akwereka kuri umuntu usanzwe familia ya mbere y'umwuka spirituelle ya mbere ya Adamu na Eva satani ajya kuyica yabanje kuyaka abo yiribo arangije arabinjirana kandi ahera ku bintu Imana yavuze niyo mpamvu uri ibintu Imana itubwira ntabwo ari ikintu gikomeye ko biriya bintu Imana itubwira na satani abahari anabyumva kurusha cyane rwose hari abantu benshi bavuga ati ngiye Imana yavugaye nanjye ati twa no ntabwo ibyo bikanga Imana uri we nicyo gikomeye gikanga satani iyo gitaye
arakuvogera nimpamvu ijuru ryitondeye kubanza kuduhindurira natire cyangwa kamero cyangwa idante yabo turibo tubabana b'Imana kugira ngo dusabane n'ijuru gatatu gatatu Yohana ikibyawe n'umwuka nacyo n'umwo ikibyawe n'umubiri nacyo n'umubiri n'ikibyawe n'umwuka n'iki Imana n'umwuka ntiwasabana nayo utambaye kamero k'umwuka ntabwo Imana ari inyamubiri jamais inakora n'abanyamubiri Yohana 4:23 kugeza na 4:5 niko Yesu yavuze yerekana Imana n'umwuka n'abayisenga bakwiriye kuyisengera mu ki mu kuri no mu mwuka Imana yabanje kutubyara mu mwuka kandi byarayihenze kambabwire kambaho urugero mbona iyi kibe kugira ngo igere hano muri rusengero hari ibintu nka bitatu byasabaga icyambere ahantu yari iri mu iduka yari ifite ikiguzi kugira ngo ikurwemo kugira ngo korari ikuremo iyitabona ikiguzi kigura ntiyari kuvamo yari gifite kandi kigenwa n'umucuruzi wayo kitabonetse ntiyari kuvayo icya kabiri ikiri muri stock abacuruzi barabyumva ikiri muri stock yari ifite amategeko ayigenga buri stock igira amategeko ayigenga buri stock ya satani ifite amategeko ayigenga ariko na stock ya Yesu amategeko yigenga yari ifite amategeko yigenga iyi kipe ikimara kuvayo rero bakimara kubona amafaranga yigura yikurayo icyambere bayihinduriye stock ntabwo yagumyeyo bayihinduriye stock yavuye aho yari iri barayizana bayizana hano mu rusengero ahibikwa ihageze ihabwa andi mategeko y'ukuntu ikoreshwa atandukanye n'ayambere muranyumvise ntabwo twaje buforode ntabwo ibintu by'Imana tubitunze buforode Imana yubahirije amategeko y'ubugure twari twatewe cyamunara wandikiye abakorosa yaravuze ngo urwandiko rw'imihango rwanaturegaga rwari ruturiho tumeze nk'abapfuye abaefeso kabiri tumeze nk'abapfuye Yesu abonetse abonye ikiguzi kitugura bashyizeho amaraso y'intama ntibyamacinga bashyiraho ay'ibintu bitandukanye ntibyakunda Yesu ashyize hayo birakunda ikiguzi kiraboneka Yesu yatanze twari turi ahantu dufite n'urwandiko ruturega rw'imihango ruturega Yesu abanza kureba icyaha twakoze uko kingana arangije areba n'amategeko agihana mu mategeko mpana byaha aha nicyo cyaha arangije Yesu aragifata kishyiraho Bibiliya ngo utarigeze kuba icyaha Imana yamugize icyaha ntabwo Yesu yagomba kutugura igice yagomba kubanza kuzuza yagomba kubanza kuba twebwe akajya mu kimbo cy'abanyabyaha twebwe kugira ngo adukureyo byujuje amategeko Bibiliya iravuga ngo twebwe intimba zacu nizo yishyize niko Yesu yahanuye imibabaro yacu niyo yikoreye Yesu amaje kutugura amaraso ye wandike Petero yandika mu rwandiko rwa mbere 1:17-18 yaravuze ngo bakundwa ntimugire ngo ibintu mwibyabaguze ngo muze hano mu rusengero muze mu bwami bw'Imana muze mu busabane bw'Imana mugire umubano na Yesu ntabwo ari ibintu byangirika nk'ifeza cyangwa izahabu mwaguzwe amaraso agaciro kacu kabarwa mu maraso amaraso y'igiciro akomeye y'umwana w'intama w'Imana utagira inenge akimara kuboneka tuguza dukuyeyo ntabwo twagumyeyo murabizi ko ikintu kiguzwe abacuruzi hari igihe iyo cyaguzwe ntikibikana n'ibitaraguzwe muranyumvise niyo cyaguma muri stock ntukirekera n'ibyitaraguzwe ahubwo ugihindura handi hantu ngo ibingibi igihe cyaro cyose bizaza bitwaye uko byaraguzwe muranyumvise niyo mpamvu Yesu nubwo atadukuye inaha agasiga twishuye ariko ntituri muri stock imwe n'iy'abanyabyaha mu mwuka nubwo tubyuka dukora akazi ma office kamwe tugenda mu muhanda kimwe mu mwuka ntidutuye hamwe akitugura yaduhinduriye stock n'ahantu dutegerereje ko azaza gutwara ibyo yaguze
niyo mpamvu azanagaruka niba wumva waraguzwe haramenetse amaraso na nyira yazaza kandi nta kizamubuza ko yari ishuye azaza gutwara ibye ntibibikanwe n'ibindi imana ishimwe ntibiri kumwe n'ibindi bibitsa ahandi hantu mu mwuka muzabaze risa na gihaza ntibari batuye hamwe bararaga mu nzu imwe babitsa habira tuzaririmbana ariko umunyamwuka n'umunyamubiri mu yandi magambo umuntu ufite umubano wa Yesu wumva ubuzima muri bwe bwa Yesu ntabana n'umuntu waje mu idini butwi ari aho ngaho kwari jamais ibishoboka imana nivuga ikiguzi kizakora umutekano wa mbere w'igicuruzwa ni igishoro cyacyo wakiguzeho igishoro nicyo gihenze impamvu ushaka kukirinda ni ikiguzi wakiguze impamvu ni Imana itwitaho amanywa na nijoro nicyo dutanzeho hanyuma nanjye ngo mabwire ko icyaguzwe kizajyanwa murakoze cyane nyuma yuko kikirimo rero cyari gifite itegeko muri stock ya mbere kikivayo hari andi mategeko akigenga Pawulo yandikira Abaroma 8:1 yaravuze ngo nuko rero abari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwaho kuko umwuka itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu ryatubatuye ubata bw'icyaha n'urupfu murumva twatubaswe n'icyaha kubwa Adamu n'urupfu rwa kabiri ruzarya abanyabyaha bose Yesu aje atubatura itegeko ry'umwuka ritubatura ubwo bubata ridushyira mu bubata bushya bw'umwuka niyo mategeko asigaye atugenga ntabwo duharira gusa ngo twigenge hari amahame atugenga murakoze cyane twaraguzwe n'umubano wabanjeho Yesu yabanje gutanga amaraso urukundo rwe Pawulo ni Yohana yandika mu 3:16 n'umurongo abenshi basi kuko Imana yakunze abantu bari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo kugira ngo abantu bamwizera bose bahabwe iki ubugingo buhoraho aravuga ngo ugeze hepfo yaravuze ngo icyatumye atangwa ntabwo ari kugira ngo abari mu isi bacirwe iteka ahubwo no kugira ngo bakizwe nawe aravuga ngo uwizera uwo mwana ariko utamwizera amaze gucirwa iteka bivuze ngo utizera nashaka ayo materaniro arindwi amaze gucirwa iteka kandi kwizera kandi bisobanure muri ubu buryo hano nuba ngo uyu mubano iyo umaje kuvuka bisaba kukura gukura rero ukuzwa no gusabana rero icyiyumvira Imana yumviramo abantu ni ukwizera utizera Imana ntimwumva araburutse mu ijuru ariko uwizera afungura amarembo yo kumvuga n'ijuru niyo mpamvu utizera nta ruhare na ruto nta n'umwanya na muto afite mu bwami bw'Imana Murakoze cyane. Ibi mubyumve papa. Iyo nta kwizera nta gusabane. Murebe mu gitabo cya mbere cy'abamiri 1:4. Bibiliya ihavuga inkuru ya famiye. Ni famiye y'umusaza Dawidi. Dawidi yarageze mu zabukuru ariko agira mu zabukuru mu mwuka agikomeye. Amaje kugiramo ngo baza gushaka uburyo ngo Dawidi yaza gususurukirwa. Dushaka kuvuga ko utizera cyangwa se udafite ubusabane ntashobora kumvuga n'Imana arangije ngo bashaka uburyo bamunezeza bakora amarushanwa yo gushaka umukobwa ugashoboye ufite ubumenyi n'ubunararibonye mu kureshya abantu mu kagari mudugudu barazamuka rwego rw'igihugu hatsinda witwa Abisagi w'Ishunemu baramuzana bamuzanira Dawidi baramuzanira baranijoro ryose Abisagi agerageza murumva nibyo bintu yigiye n'umwuga we haramupfumba atarakuya kuyakora iyo bwabaga Bibiliya ivuga ikintu gikomeye muze kwasoma 1:4 iravuga ngo ntiyigeze Dawidi ngo ntiyigeze amenya ko yanararanye n'umuntu ntiyigeze amwumva nugera kuri 15 Betisheba we ngo akiri kure nk'ari Dawidi yahise avuga ati mbwira icyo ushaka kubera ko bari babanye bari bafitanye umubano na Betisheba ariko Abisagi ntaho bari bahuriye
uturingushyo rero yashyiraho kugira ngo akonvenke Imana ntabwo niyo wakuba ku rusengero wenyine murabizi ko ufite amafaranga ibyaha byayikurirwaho niyo warwubaka wenyine si kintu cyemeza Imana ngo ikumve niyo wakitanga ibi byuma wenyine si kintu gituma Imana ikumva abisagera kuyakuye nta majwi abaho ashaka gutuma Imana ikumva kiretse kubanza kubyarwa uko umwana w'Imana Yesu akaguha ubuzima bwe akajya bwumva muri wowe ubwo buzima bw'umwana butari murenga bwumve ntibihura ntibibaho ntibyanakunda murakoze cyane uyu mubano ugomba kubaho soza ngana ku musozo shaka kwabwira ko nubwo uyu mubano uba hari kushano gupfa niyo mbogamizi ko ahantu hari ubuzima hashobora no kuboneka urupfu umubano ushobora no gupfa ubundi umubano w'abizera na Yesu ntabwo urangira kubera ko moteri yawo ni ukwizera ni ukuvuga ngo aho kwizera kwahe kurangiriye niho n'umubano wawe usigara muranyumvise rero urwego rw'ubusabane ubanaho n'Imana rwerekanwa n'imbaraga zo kwizera ufite muri wowe kandi imbaraga zo kwizera ufite muri wowe zigenwa n'ijambo ry'Imana ushoboye gushyira mu bikorwa atari iryo uzi kwigisha iryo ushoboye gushyira mu bikorwa uze ngo ijambo ry'Imana ushoboye gushyira mu bikorwa ni ryo rizana imbaraga zo kwizera muri njyewe kandi imbaraga zo kwizera ufite muri njyewe nizo zizana urwego rw'umubano usabanaho n'ijuru nama muzabona hari abantu basigaye muri COVID kandi COVID ni gatoya n'ibindi byazaza abo bantu bagenda basigazwa n'utwo tuntu nta kindi kibazo ashaka ko afite ijambo ry'Imana mu mutwe ariko adafite mu mutima adashobora gushyira mu bikorwa ntabwo rimurinda rero iri ngiri ririndi yo shoboye kurishyira mu bikorwa Imana idufashe kasoreze ku mavirusi ashobora kwica uyu mubano virusi zikomeye zishobora kwica uyu mubano virusi ya mbere mbi ni virusi yo kutizera virusi yo kutizera ni icyorezo kiruta malariya murabizi ko Yesu abigishwa be yajyaga baganiriza bo yasanga badafite kwizera bagahita bavuga ati dukize kutizera rwose kuko kutizera ni indwara ishobora kukugagaza noneho mu rugendo aho utereye kwizera ni naho unasigara ko urugendo rw'umwuka turugenda mu kwizera aho utereye kwizera naho uba warasigaye reba ahantu heruka kwizera Imana atari ukwizera mu bintu atari ukwiringira ibintu kwizera Imana ko Imana niyo itakoze itagukoreye niyo kwizerwa Imana yizi ko ari yo kwizerwa nubwo abantu batayizera virusi ya kabiri ni ukurebera umwungeri mu rwuri iyi ni virusi mbi ikomeye yafashe abarokore b'iki gihe reba intama mwumvise kugira ngo zigere muri ruriya rugo uburyo rwubatse mu buryo bwujuje amategeko n'amahame muri Palestine uburyo urugo rwubakarwa rw'intama rwubahagwa mu buryo butatu ariko bukomeye icya mbere rwubakwaga n'amabuye niyo yarwubakaga kuva hasi kugera hejuru urukuta rw'amabuye kugira ngo hatagira umuntu rusota n'urimo adasohoka icya kabiri rwagiraga urwinjiro rumwe umuryango winjiramo wabaga ari umwe nta handi hantu n'urukuta rw'amabuye mu bihuze n'urugo turimo rw'Imana urugo rw'Imana n'urukuta rw'amabuye kandi Yesu niwe buye rikomeza imfuruka Yesu urugo turimo niwe rugize niwe rugo n'umwinjira ubamo niwe rembo ryinjiramo ntiyavuze ngo abandi binjira ahandi winjiye muri Yesu akabonana nawe niwe wenyine gatatu urwo rugo rwagiraga umurinzi w'irembo mubona ko ibintu tugenda twigana n'ubu ngubu mubona ko cyangwa se nubona no mucyara ahantu borora henshi mubona ko ahenshi bajya bashyiraho ku myugarire kwa kaba n'umuzamu cyangwa se no ku bipangu byinshi mubona ko tugenda tugira umuzamu akazi k'umuzamu habaga rero umuzamu akaba ashinzwe kumenya umuntu winjiye akaba amuzi agasaka uwinjiyemo wese noneho Yesu aha muri Palestine umwungeri nawe wabaga umuzamu kugira ngo abe siriyazi ku ntama ze yiguriye Yesu niwe wibera kandi umuzamu wacu niwe uhibereye ku muryango yanze gushyiraho pastoro yanga gushyiraho nta wundi muntu yashyizeho niwe uhibera uwinjiramo niwe umwisakira
yutahuye nawe ntuburi muri Yesu nubwo wanyura hano bakagusakisha amazi Yohana yaravuze nubwo ndi gusakisha amazi nyuma hazaza usakisha umwuka n'umuriro uwo mwuka n'umuriro atarasaka ntabwo wahuye na Yesu cyane niyo mpamvu ubona n'ibyo adakunda ari wowe ubyikunda niyo banabikubujije ubumwa baba banzi bawe reba izi ntama rero ziguzwe zikageramo hano zikarindwa muri uburyo zigasigara zirebera umwungeri mu rwuri ajya azahura akazijya imbere akazijyana kurisha noneho reba intama virusi mbi yo kurebera umwungeri mu rwuri mu byaziha kandi gikomeye ni ikiguzi yaziguze urumva ntabwo yazigura ngo zipfishe ubusa buriya dufite abakristo benshi basigaye barebera Yesu mu bintu atanga ni ikosa rikomeye kudatekereza ubugingo bwazanywe buguzwe n'amaraso ya Yesu ugasigara urebera Yesu mu nzu mu kintu mu kazi ukemerukana kora n'ibyaha ngo ubone akazi ubone amafaranga n'agahinda gakomeye kurebera Yesu mu rwuri ni virusi ikomeye tuba abantu benshi mu bantu upfa ugita amaso ukiyakura kuri Yesu ukayarebera ukayashyira ku byaguha n'amasengesho yawe akaherekera wamaje gutakaza umubano ntabwo ukiri muzima virusi ya gatatu ni ugukoresha radari wenda ariyo nsorezaho ni ugukoresha radari ibusana n'icyerekezo ujyamo urabizi iyo abantu bagenda mu ndege iyo ugenda ugendewe na radari yaho uri kujya uhaguruka uhaguruka kuri radari ku cyuma babafite ni nabo babayobora no ni ikosa ni urugero kafata urwa hano hafi kuba ugiye nko muri Congo ugakoresha radari y'i Bujumbura bahushije iki icyerekezo bene kora 84:6 muri Zaburi baravuze ngo hahirwa abantu ugufitemo imbaraga hahirwa afite mu mitima inzira zijya hehe ngiyo bageze mu gikombe kitwa baka bagihindura ahantu iki imvura y'umuhindika cyambika iki bagenda bagwiza imbaraga umuntu wese wo muri bo kurekara kuri radari mu ijuru ababonekaho ijuru ryanze ko abantu bajyayo bakontrolwa n'isi rirabikontrolera ijuru ifite radari iyobora abantu bajyayo iyo utangiye gukoresha radari itandukanye n'icyerekezo ujyamo wahushije n'ijuru reba Imana ihagurutsa mu gitabo cya Itangiriro 19:25 reba ihagurutsa famiye ya Loti ibabwira ibyago bigiye kuba ibabwira akaka kagiye kubatera bahagurutse ibabwira ahantu bajye umusozi baruhukiraho Loti aje arabwira ati ariko kuko hari ahantu ari kure waretse tukabyumvikana nkareba ahantu hafi kuri uriya musozi hano ha abantu se bakunda ibintu bya hafi bibaryoheye bibegereye bitabagora kamemu urumva byabo ariko bitari mu bushake bw'Imana iyo ukoresheje radari itandukanye n'Imana ishaka n'uyu mubano urapfa no kubana na nyiri umubano birarangira bagisowari bageze isowari basanga hari umuvinyo isowari basanga habitse umuvinyo ikizabarangiza kiraho bijyanye bantu ujya wumva Imana ikuyobora kenshi mu byiza ukumva bigoye niko gukira kwawe ibyo ushaka kujyamo icyambere ntibigushaka nubwo ubishaka muranyumvise so none ariko nubwo ubishaka byo bikubikiye urupfu ruzakuzengereza mu buzima bwawe famiye Loti agiyeyo yaranyweye arasinda kugeza ubwo abakobwa be baramunywesha arasinda ntiyamenye yararyamanye n'uwa bamusimburanagaho havutse abamori n'amawabu ubwoko bubi bwabakubitaguye burabakubitagura ubamasengesha benshi abarokore mu nsi basenga hari igihe havuka mu kwanga kuyoborwa n'Imana bakiyobora wagisowari ukasanga umuvinyo uhakuviramo ibyago Imana tubashije umubano wa Yesu n'ubuzima ugomba guhoraho ugomba kuguma muri twebwe tukawumva ukakugumamo ukawumva kubana Yesu niteka n'ubuzima bwacu bwose bwiteka iyo utabwumva ntabarimo n'ahantu wabishakira ngo ujye kurebesha ngo ndebera ko Yesu andimo uramwumva nawe akakumva iyo utamwumva nuzajya kubishakira muri Korani no mu kidiyakoni nta nshingano ituma wumva Yesu ahubwo Yesu atuma wumva inshingano impamvu kigorana n'abantu impamvu amagambo yabaye menshi mu idini ni iki abantu bayobotse idini ntibayoboka Yesu
muzare basirikare bari ku rugamba hano hari abantu babaye abasirikare ubu hari umuntu w'umusirikare bajya ku rugamba akajya abwira mugenzi we ngo bamurasa nk'uyu mugabo ngo nyankurikiye cyane zima imana imuha umugisha bamurasa nk'hariya nanjye ndi umusirikare nkajya kuvuga ngo ngo rebe ukuntu bamurashe ngo rebe aho bakorashe we hari umusirikare bakora ubwo buginga ukuri kujya kureba uko barashe mugenzi wawe ni kuri guha haduyi pozisiyo yo kukwica nawe nabi abantu nibagicungana n'izamu ryabo ngo bamenye icyo bahawe rukumi bakirinde bari mu ntambara za bububu kora rwasanga iririmba ariko imigozi yibohanya ni muri do ko yarashwe kandi satani ni umuhanga ashaka gutera igitego umupira umwe akatwinjiza twese mu igitego ko twarangaye imana itubashije dusenga imana mu izina rya yesu ihame ry'ubuzima bw'umubano umubano ugomba kuba ari muzima muri wowe uwumva ko ari muzima mwana akina kumva afite ubuzima intama andi majwi ntiziyaza amajwi asijyana ahandi ngo urumva ngo byarakaze se gute ijwi ry'umwungeri ni ryo ugomba kuyoborwa nawe umubano ugomba kuba ari muzima ni ihame imboneza mubano wabizera ihame ry'ubuzima bw'umubano ugomba kuba ari muzima muri wowe ukaririmba wumva ari buzima ntabwo ibintu by'imana babibyina baririmbye ntabwo babibyina ibintu by'imana biratubyina iyo byatubyinyemo biduha ponso tubyina iyo ugiye kubibyinisha no kujya kubibyinisha ntabwo ibintu by'imana babyemeresha abantu bibanza kukwemeza imana ikurimo ikemeza abantu iyo ntayo ntabwo wabikura muri protokole nta protokole yamo umwuka ibintu by'imana biyobowe n'ijuru protokole yose ni iy'umwuka mpaguruke dusenga imana mpaguruke twinginge imana imana idufashe ubuzima bw'umubano buboneke muri twebwe ubuzima umubano ube muzima ube muri wowe uwumve ko urimo murakoze cyane nkomeza mwami sinjye ndenge nyine umbe hafi mu rugendo rwanjye komeza mwami sinjye ndenge nyine umbe hafi dusenga imana icyatuguze kirimo n'umuti wica mikorobe zatwica amaraso ya yesu arimo umuti wica icyaha uko bahunika imyaka bahunika ibishyimbo bahunika imbuto bashyiramo dedeti bakayihungira ngo yice mikorobe yice bishobora kwica imbuto ni ko amaraso yesu arimo umuti uduhungira ibyaha niba ubonanye na yesu waraguzwe ugomba kuba ubitsemo n'umuti wica ibyaha muri wowe hombeka amaso dusenga imana uyu mubano wawe nima urimo cyangwa wafashe uw'idini yawe ukunda itazakugeza mu ijuru mubano wawe n'imana urimo waratakaye wawutahiriye he urimo umubano muzima ufite ubuzima buzima urawumva dusenga n'imana hombeka amaso ufate umwanya nk'umunota umwe witekerezeho kandi unisengere ubwire imana nusanga warapfuye bitewe n'ibyaha wabayemo aho wabikoreye niho umwana wasigaye nubwo isi bishyigikiye turiho ngo ngo dukonvenke isi kubw'imbaraga dufite ntabwo turiho ngo isi dukonvenke twinjirane murakoze cyane haba hari umuntu urimo ntamusize ushaka kwakira yesu nk'umwami n'umukiza n'ikiganza cyawe ukizamura ushaka kwakira yesu nk'umwami n'umukiza uriho ubaye mu idini uraterana urasenga ariko yesu ntarakugiramo ngo aguhe umubano muzima ushaka guhindura identite akaguha ubuzima muri ukabwumva waba urimo imana yakuzanye zamura ikiganza ahantu uri zamura ikiganza ahantu uri imana iguha umugisha ubaye urimo wateranye ukumva ushaka kwakira ubuzima imana itanga bwo muri yesu icya kabiri ushaka kuba warabanye n'imana ukagira ahantu umubano upfa ubuzima bugapfa ukabaho wangiritse umeze nk'umuntu uri maganya y'isi utazi iyo uva n'aho ujya imana ishaka guha icyerekezo kizima kugira ngo nawe ugire umurongo muzima warakijijwe uragwa ikiganza cyawe hejuru dusenga imana imana iguha umugisha zamura ikiganza cyawe dusenga imana ntacyo bitwaye impamvu y'amateraniro abaho ni wowe ntabwo ari ukugira ngo abantu baririmbe impamvu za gahunda ni ukugira ngo tubabwire ko umunyabyaha azapfa azize ibyaha bye ukiranuka nawe azabona imana usigaye nazamura ikiganza mama waraguye ngo mu byaha urabizi nta musabane bw'imana iyi dini ntabwo yakujyana mu ijuru niba nta mubano urimo no mu ijuru ntuzarihusha zamura ikiganza cyane imana ibahe umugisha ntawundi usigayemo
nuwaguye imana ibaho umugisha cyane mushumba mugenda aha mutere ntambwe hano ntacyo bitwaye mutere ntambwe musezere satani bwira satani ko igiha kumaranye gihagije nuko bajya mu ijuru nuko basabana n'ijuru nuko bakira ubuzima ahantu uri tere ntambwe yesa kureme mu buzima bushya yongera abane nawe akuvugishe bavugishwe n'idini vugishwa n'abantu mu idini abantu bagucinege abantu bakugira ibidashoboka abantu bakuyobora inzira itariyo bakubeshya kamaza ajyana mu ijuru no yesu ubuzima bwe muri wowe cyo kizakujyana niyo certificate yemewe ukubonetse amaraso imana ibaho umugisha imana ibaho umugisha waraguye gwa mu byaha tebuka ushaka kwakira yesu nk'umwami n'umukiza tebuka imana ibaho umugisha imana ibaho umugisha imana ibaho umugisha cyane murakoze nuko bakira umujinyi uzajya abanyabyaha nuko bakira nuko bakira ubuzima bwa muri Yesu kadusengera abangaba Yesu ntabwo agira abigishwa bo kumanywa gusagira n'abana ijoro ushobora kubitekerezaho wabonye utaza ariko ushobora kunyura hariya muri office bahagufashana n'ijoro na Yesu yarabagiraga baza n'ijoro ntacyo bitwaye baragufasha mushumba arabasengera ariko anasenge kugira ngo buri muntu mu bana wongere ube muzima wumve muri we ari muzima utanga ubuzima murakoze cyane Yesu abaho umugisha senga imana tubanze tubwire Yesu ngo mwana iyo umuntu afite ubuzima twabyumvise n'amasanse yose atuma garagaza ko ari muzima abakora hari igihe twumva ijambo ugasanga turijyanye ahandi ariko ukwiye kureba neza nimba ukihumurirwa iby'imana ukaba wumva ukibikunda ariko muri risengesho tubwire imana ngo mana tubabarire ariko n'amasanse yapfuye imana yazure yongere guhe gusabana n'imana wongere ugire ubuzima wongere utekereze muririmbye ari ngo umugabo nta bwenge yagiye ntaki nta rwandiko agira ngo azinjira nk'uko abandi bagira gute nk'uko abandi binjira ariko ageze ku irembo yakozwe n'isoni gukunda kuza mu rusengero kenshi hanyuma ugataha ugahuruza gusa bizakubera nka ryabuye biti ntaza ryo gutinda mu mazi ahubwo rigahinduka ibuye rinyereza mureka twemerera imana tubwire imana ngo mana turememe ubuzima kandi ibintu byakwishe nibyo ugiye kubwira imana ngo mana mbabarira ndabona hari abantu bakicaye ariko yari amahirwe yawe tugiye gufatanya gusenga nawe waba uri mu rupfu kuko ntabwo ukiryoherwa n'ucyumva ariko nimba ukeneye ko imana yongera kuzibura inzira z'Imana z'umwuka ziremo ubuzima muri wowe zikaba zarapfuye bwira Imana ngo mana zibura iyo miyoboro nongere nkumve nongere ndyoherwe Imana ishimwe kubwa aya magambo reka dusengera bihanye ariko n'abakeneye kwezwa muzamura ibiganza tubwire Yesu ngo mwana numva ubuzima ntabwo ongeruremo ubuzima muri jyewe mbabarira intege nke nagize imbaraga ziri mu maraso izo zakweza ugatunganya zamura ikiganza dusabe kwezwa abihana barihana n'abezwa barezwa maraso ya Yesu zamura cyane nawe ubizi neza ko watakaje ubuzima nawe ubizi neza ko watakaje Imana nawe ubizi neza ko wabaye mu isi kunyaga ubuzima narangiza rita sengera ngo Imana yongere guhe izibure guhe imbaraga mwuka wera zategeke ubuzima bwacu Mana turagushimiye kubwira ijambo uri Imana irema ubuzima uri Imana itanga watanze Yesu maraso yamenetse nicyo kiguzi tumaze kumvira ijambo kandi aya maraso yamenekeye mwami abaje n'abagaragu bawe hari abateye intambwe bagira ngo bavuke bagira ngo babeho bagira ngo bizere bagira ngo bakwakire bakize urupfu reka aya maraso abuhagira batunganye kandi n'abazamuye ibiganza bakeneye kuhagirwa bakeneye kwezwa bakeneye mwami ubuzima bwo guhinduka muri bo kugira ngo mwami ibyabinjiranye bikica ubusabane bwabo n'imana n'umwanya mwiza mwami turakwinginze harabye ibyatewe no gutakaza ibihe hari ibyatewe no kuva mu ijambo hari ibyatewe no kutizera hari ibyatewe no kwihugiraho hari ibyatewe no kutaba amaso hari ibyatewe no kudasenga ariko uyu mwanya mana babarira abera babarira abantu bawe bagirira imbabazi wuhagire
baja bawe weza bakaragu bawe wongera duha ubuzima amaraso ya Yesu yeza iriteraniro heza y'umuja wawe heza y'umugaragu wawe heza abana bawe ibyemezo dukeneye ubuzima buturuka muri Yesu aya maraso yeza iriteraniro ari abato n'abakuru wongera kuhagirwa ari abana bato ari abakuru abantu bose bezwe ababihamya ari ubwa mbere reka imigozi yari iboshye reka imbaraga ziri muri aya maraso iyo migozi icagagurike tugushimiye kuri Imana ibabarira kandi ikabohora icyubahiro kibi cy'Imana Data natwe twakira imbabazi muri Kristo Yesu umucunguzi wacu amen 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 ndagira ngo tugihagaze bagipfukamye hano na bano ndagira ngo duhendahende Imana ese ukeneye imbaraga nshya ese ukeneye ubuzima bushya ese ukeneye ko Imana iba muri wowe urupfu ruzanwa no kutizera furuzanwa no gutakaza Yesu birashoboka ajya gusenga ibihe byaragucitse nta guzukuntu icyakubayeho ariko ibyo byakubayeho uyu mwanya ubwo twihanye tubwira Imana ngo Mana tugarura ibihe byacu twongere tugire ubuzima bw'umwuka wera muri twebwe reka zamurijwe nk'umwigisha hanyuma dusenga Imana tubwira Imana ngo Mana ongera usuka imbaraga ongera uduha ubuzima ongera amasanse yose akore abahanuzi babyumve abavuga butumwa bumva ijambo iyo ufite ubuzima usabana n'umwami wawe kumva ufite connection koko n'umwami wawe nazamurijwe abakeneye imbaraga yababyanajya bishoboka abantu bakajya bapfukama ariko imbere y'Imana nta igikuru n'ukuca bugufuka ukisanzura ukabwira Imana ngo Mana muri iyi minsi ndagukeneye kuruta indi minsi yose nabayeho dukeneye Imana mu izina rya Yesu nazamurijwe twaka imbaraga Imana Mana yacu urakoze Yesu niwe buzima niwe mucyo niwe mahoro yacu ukeneye imbaraga twarinjiranywe inzira zarafunzwe zigisiyone dufashe ariko nyuma yuko umaje kutwabarira dukuyeho ibintu byazize bije mu izina rya Yesu amariba yaratobamwe konye gusibura amariba haleluya amariba y'amazi meza amariba tumara inyota amariba atanga ubuzima amariba y'ubuzima bwiza y'ubuzima buzima haleluya y'amasoko utanga atemba mu muntu ageze mu kingo buhoraho turasenge ngo ngira atembe atembe mu baririmbyi abatera ishaka ryo kwezwa no gukiranuka atembe ba Kristo atembe abantu bawe buri muntu wese yongere yumva ubuzima yongere yumva ubuzima ubuzima bukine ubuzima bwumve haleluya nuzaza nuzanagaruka uzasanga ubuzima wata anze ukiri mubera ukiri abantu bawe yamuzabishire byiteka badafite umugayo badafite ikizinga cyangwa umunkanyare turagushimira Imana ko ngiye kuzura ibyapfuye.